Muraho nshuti, amahoro y'Imana ahorane namwe. Uyu munsi ngiye kukubwira ibintu birindwi abakobwa bakorera gusa umusore bakunda. Icya mbere, umukobwa ugukunda aba ashaka kumenya ikintu cyose kikwerekeyeho. Mu by'ukuri umukobwa ugukunda uzabona ashishikajwe no kumenya ikintu cyose kikwerekeyeho n'utuntu dutoya cyane, utudetaye dutoya cyane tukwerekeyeho, mbese ubona nta n'akamaro twakabaye dufite. Uzabona ashishikajwe no kutumenya kugira ngo amenye ikintu cyose kikwerekeyeho. Icya kabiri, agerageza kugufata nk'aho ari mama wawe, mbese akwitaho kibyeyi. Umukobwa ugukunda uzabona ashishikajwe no kukwitaho, mbese akugirira impuhwe uko ubona umubyeyi agirira impuhwe umwana we, uko ubona umubyeyi akora ibishoboka byose kugira ngo umwana we ahore yishimye. N'umukobwa ugukunda uzabona ari uko nguko bimeze, azakwitaho mbese kibyeyi nk'aho ari mama wawe, ubona ashishikajwe n'ibyishimo n'iterambere ryawe. Icya gatatu, agutera umurava ndetse akanagushyigikira mu kugera ku ndoto zawe. Umukobwa ugukunda uzabona ibyo wifuza kugeraho abigushyigikiramo, akugira n'inama y'uko wabigeraho, ndetse ubone agerageza gukora n'ibishoboka byose kugira ngo agufashe kubigeraho. Uwo mukobwa azaba agukunda. Ikintu cya kane, umukobwa ugukunda agumana nawe mu bihe bigoranye, mbese agumana nawe n'aho rukomeye. Umukobwa ugukunda ahubwo igihe uzaba wageze mu bihe bigoranye, uzabona aribwo yarushijeho kugukunda no kukwegera, mbese akugira n'inama y'ukuntu wabivamo, mbese ubone ashishikariye kugira ngo ibyo bihe bibi wagezemo ubivemo, wongere ugaruke mu bihe byawe byiza. Niba wari nk'umukire wenda ukaba wasubiye inyuma, tuvuge wenda ufite nk'ubucuruzi bukaba bwahombye ugasubira inyuma, ntabwo azaguta, ahubwo uzabona ashishikajwe no kugira ngo mufatanye kuba mwabikemura, noneho wongere ugaruke ku iterambere wari usanganywe. Uwo mukobwa azaba agukunda. Noneho ikintu cya gatanu, arakwizera kugera aho akubitsa amabanga ye yihariye. Mu by'ukuri umukobwa ugukunda bitewe n'umwanya aba yaraguhaye mu mutima we, yumva nta kintu na kimwe yaguhisha, bigatuma amabanga ye yose n'ayo atabwira ababyeyi be, n'ayo atabwira bene nyina, mbese wowe ayakubwire kubera umwanya ukomeye yamaze kuguha mu mutima we. Icya gatandatu, umukobwa ugukunda ibirenze ku kuba ari inshuti yawe, akubera n'umujyanama mwiza. Umukobwa ugukunda uzabona muri inshuti bisanzwe, ariko ubona ashishikajwe igihe cyose no kukugira inama y'icyo wakora, y'uko wakwitwara kugira ngo ukomeze gutera imbere, mbese igihe cyose ukeneye inama ku kintu runaka, uzabona ari uwa mbere mu kukugira inama, kandi wumva ni inama zubaka koko. Icya karindwi ari nacyo cya nyuma, iteka uzumva ahangayikishijwe no kugutakaza. Umukobwa ugukunda iteka ryose uzumva akubwira ati ndagukunda nkwiyumvamo, nkubuze mbese naba mpombye ntabwo byangendekera neza. Mbese mu biganiro mugirana byose uzumva ko kuba agufite ari iby'agaciro kandi ko kugutakaza yaba ahombye cyane. Umukobwa uzagaragaraho ibi bintu byose tumaze kubona, uzamenye ko agukunda kandi umenye ko yaguhaye umwanya ukomeye mu mutima we, ndetse wumve ko kuba yagutakaza ari ibintu byamubabaza cyane. Murakoze rero kubana natwe, naho ubutaha mu kindi kiganiro, ndabakunda cyane, bye.